Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika kumpa ijambo. Nitwa Munyaneza Ramazane, nkaba ntuye mu Murenge wa Ntongwe, Akarere ka Ruhango, Akagari ka Kebero, Umudugudu wa Cyeru. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nagira ngo mundenganure akarengane natewe n'uwo Murenge wa Ntongwe n'Akarere ka Ruhango. Umurenge wa Ntongwe washatse kubaka inyubako nshya, babura aho bayishyira kuko nta butaka bari bafite. Baranyegera bansaba ubutaka, ubutaka ndabubaha, tugirana amasezerano y'ingurane ko bazampa ubundi butaka. Ubwo hari ubw'igihumbi kimwe magana cyenda na bibiri gatandatu. Hanyuma nawe nkorohereza, icyabaye ni uko batwaye ubutaka bwawe ntibaguha. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, bampaye ingurane ariko bayimpa mu kabande. Itegeko rigenga ubutaka risohoka ryerekana ko hamwe bampaye naho hasubiye mu kwa Leta. Ubwo ni ukuvuga ko ntaho baguhaye? Ntaho. Nicyo bivuze? Ni ukuvuga ngo guhera icyo gihe. Nyuma yaho narirutse. Banza wumve. Aho bari baguhaye Leta yarahatwaye, ubwo ni ukuvuga ngo yarahatwaye. Hakurikiye iki? Ku murenge kugira ngo mbasabe ko bampa ahandi hantu ntazitirwa n'itegeko. Kugeza ubu ntibarahaguha. Ku murenge birananira, nanjye no ku karere birananirana. Nyakubahwa hari n'igihe nagiye no ku muvunyi. Binanirana bavuga ngo iki? Nanjye ntabwo nta busobanuro bampaga, barambwiraga ejo akabazo turagakemura. None reba imyaka igihe ishiriye kuva itegeko risohotse. Abayobozi hano bakizi ni bande? Guverineri ntabwo akizi, meya uwo ari we wese, meya, vayise, abandi dusobanurire mu magambo make tugirire vuba. Nakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Ibyo avuga nibyo, ntabwo ari byo? Ibyo avuga nibyo, ikibazo cye twaracyakiriye kandi turakizi. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, icyo nshaka kumva mu kivane mu nzira vuba kirangiye rwose, turagikura mu nzira. Iyo biza kuba hari ikindi kihishe inyuma tutumva, ariko niba wemera ngo nicyo rwose turabyemera. Ibyo avuze ni vuba birangire, mumuhe cyangwa se mumusubize ahantu he. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, aho kumuha twarahabonye rwose, n'ingurane ye turi mu gukora ibyangombwa by'ubutaka kugira ngo ubutaka bwa Leta bumwandikweho. Urabona birinze bigera uyu munsi atabizi, niyo mpamvu yaje kugira. So utwihutishirize kive mu nzira vuba, sibyo? Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika, turabo tugiriye neza. Ngaho wabyumvise? Nabyumvise, ariko nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nari nagize n'ibindi byishimo. Ni amahirwe cyane kugira ngo uko ngana uku nguku ume nkureba n'amaso yanjye. Mu izina ry'Imana ishobora byose, amaboko yanjye ntiyabasha kugeraho, ariko mu ijwi ry'Imana rihagere. Imana yonyine igufashe. Urakoze cyane, utunganyirize Abanyarwanda nk'uko wabyemeje. Ubwo Imana iraza kudufasha twese, nawe uri mutse. Akabazo k'amatsiko, nyakubahwa Perezida wa Repubulika, aho unyuze nk'umunyarwanda baravuga bati ntiyari yatwemerera ngo nyamara duhagarare dushikamye. Nyakubahwa wamaze amatsiko. Ikibazo cyawe ni icya rusange rwose, gifite inzira kinyuramo, ubwo ibisubizo bizaboneka muri iyo nzira. Murakoze cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nanjye ndabashimye ku mwanya mumpaye kugira ngo mbagezeho ikibazo cyanjye. Amazina yanjye nitwa Dusabumuremyi Yonadabu. Mu izina ry'abaturage 32 mpagarariye, batuye Akagari ka Butansinda, Umurenge wa Kigoma, Akarere ka Nyanza, ndetse Umudugudu wa Karambo. Dufitanye ikibazo twebwe na sosiyete y'ubwishingizi Sonarwa.
iyo sosiyete ikibazo dufitanye giteye gityo. Mu mwaka wa 2006 kampani y'Abafaransa imwe ikushinzwe gukora imihanda ubwo yakoraga umuhanda Gitarama Butara Kanyaru yaraje iza gushaka amabuye ku musozi twari dutuyeho. Kubera intambi zaturikirizwaga byatumye izo ntambi zitugiraho ingaruka, amazu yacu arasenyuka, amatungo arapfa, imyaka n'ibiti n'ibindi. Mu byihuse rero inzego z'ubuyobozi ntabwo zaturebereye ahubwo zakurikiranye ikibazo cyacu, zisaba umwishingizi uhagarariye wa ya kampani ko yakwishyura imitungo y'abaturage yangiritse. Mu byihuse birakomeza kugeza ubwo amafaranga bemeye kwishyura bagenda bishyura insorongo, haba igice cy'amafaranga gisigaye. Tubonye amafaranga yacu tutayabonye asigaye agendanye n'amatungo, kandi byari byaremewe byarananditswe ko cyane ko tunafite na kopi. Okay, reka mworohereze ikibazo n'ubacyumvikanye. Niba bari baratangiye kwishyura cyangwa ibyo bishyuye ibyo ari byo byose, ubwo ni ukuvuga ko bemeraga ko bakwiye ko babishyura. Ikibazo nubwo bavuze ko ubuyobozi bwabafashije, njye niho nshaka kugishyira. Yego. Ubuyobozi bwari bukwiye kuba bwarafashije abantu bakishyurwa bakurikiranwa kurusha aho kugira ngo abe rimwe mukomeza kwiruka inyuma ya Sonarwa cyangwa ayandi. Icyo kibazo ndifuza ko kirangira nacyo vuba. Ntabwo abantu bakomeza. Umwanzuro wanyu muzarangira uzaboneka. Ikibazo amafaranga bagomba kuyishyura. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Icyo kuko ugiye ntabwo ari urubanza ncango Sonarwa ikwiye kwishyura aba bantu amafaranga, naricyo ibyo byarakozwe. Icyo ndiho mvuga ni ukugira ngo ibyemejwe bikorwe. Nta rubanza naciye. Ariko abantu niba bagomba kwishyurwa, bagomba kwishyurwa kandi bishyurwe bidatinze. Sinzi abarebana na n'ibi n'imana, ariko urakora government mukurikirane n'inzego zibishinzwe, abantu bishyurwe bive mu nzira. Uri rudasumbwa mu iterambere, uri intore zirusha intambwe, uri umucyura buhoro. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika ko mumpaye umwanya wo guhagarara hano. Murabona ko witwa nde? Nitwa Mukamunara Sarayi, rutse mu murenge wa Mukingo, akagari Kangwa. Ndishimye nyakubahwa Perezida wa Repubulika ubwo mwategeza kuza kudusura. Imana yabikoze yabashoreye, ibagejeje hano. Imana ihabwe icyubahiro kandi ibahe umugisha. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ndabashima cyane byimazeyo ko mwaguye ubwenge bwanjye, mukabona ko ndi umugore ubereye u Rwanda, uhagarariye imbere y'abaturage n'imbere yawe nkabasha kuvuga ijambo rikomeye. Imana ibampere umugisha. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, njyewe ntabwo nabashije kwiga, nubwo mubona aho ngejeje wagira ngo nize kaminuza. Kubera ko naratsinze ndi mu wa gatandatu, ngiye nsanga bansibye ndagaruka siniga ubwo ngubwo. Ubwo ni ryari? Muri 72. Sinajya kwiga ariko ngeza kwe imibonano myiza. Bagusibira iki? Ntabwo mbizi, baza sinemerewe, simbizi ubwo ngubwo nuko byagenze. Ariko kubera imibonano yanyu myiza, ubumenyi mungejeho no gutinyuka, ubu mfite abana bize kaminuza kubera imibonano myiza, abana babiri. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, natinyutse kujya kubumba amategura imirimo ikorwa n'abagabo, njyamo nkwika amategura nabanjirijeho 1000, mbona 2025. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, aho ngeze ubu ngubu ndatwika itanura ry'5000, hatwika na kariyeri y'amatafari kubera imibereho myiza yatumye ntinyuka, munyagura mu bwenge burakura mugira ngo harimo kaminuza mu mutwe wanjye. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ubi wanjye hari televiziyo, aho ugiye hose mba nkureba. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mfite inka ebyiri kubera imiyoborere yanyu myiza n'inyana zazo ubwo nenye. Nyakubahwa, uwe ni imiyoborere yanyu myiza ituma mbasha guhagarara aha ngaha. Mfite imyaka 52 ariko wagira ngo mfite 45.
nyakubaha perezida wa repubulika mfite n'abandi bana bari kwiga muri Nyanza Techno School bageze mu wa gatanu urumva ko n'agafaransa ngerageza kukavuga cyane kubera mwebwe nyakubaha perezida wa repubulika mbashimiye ubwenge mwashyizemo mpagaze ahandi umujyanama w'ubuzima njyewe ubu nzi gutera urushinge mboneza urubyaro nkoresheje depot perival urumva n'agafaransa n'ibinini bya mikorojino ndetse na uvureri njyewe nzi kuvura abana nkoresheje pirimo hondo na tuku kuva ku bana b'imyaka kugeza ku bana b'imyaka munsi y'imyaka itanu amezi mirongo itanu n'icyenda abo bana bose kubera ibintu mwamuguye kubera ubuyobozi bwanyu bwiza ubu noneho narize ngiye mbyibonamo nyakubahwa perezida wa repubulika ni byiza cyane none nyakubahwa perezida wa repubulika rero ubu ngubu mbasha kujya mu murenge sako mwatwegereje nkaguza miliyoni urumva aho navuye nkaba ngeze kuguza miliyoni nkabasha kwiteza imbere kandi uhageze ni njye muntu wa mbere wishyura neza uwo murenge wa Mukingo nyakubahwa perezida wa repubulika mfite intumbero ariko ndayivuga mbanje kubasaba iki n'ubundi nakibonye mwakinyemereye nyakubahwa perezida wa repubulika ntabwo mwamwara nk'uyu ngaho ngo munanirwe no kumpa nabibonye nkigera aha ngaha nkibabona mfite intumbero yo kugera ikirenge mu cyawe nkagikandagiramo cyo koroza abantu inka batanu maze koroza umwe nshigaje bane ubwo nyakubahwa perezida wa repubulika nzabigeraho byose aho nshigaje ari uko mugikomeje kunyobora murakoze cyane nyakubahwa perezida wa repubulika aho nageze ngo nige numva mbyiyumvamo mfite ubushake numva nshaka gukora perime mu muryango mwateje imbere kubera imibanire yanyu myiza ntihaza nzagura imodoka mu muryango mfite hanyuma nanjye nige perime ningira aho njya nyifate nyitware kandi bizashoboka turakoze cyane rwose imana ibahe umugisha ibahezagire impundu nizanye